Tutakula raha samdi. Samdi. Ungenini kama nyumbani. Klabu Giant. Uraizi. Na kubisa ikipe yenga energy. Kubitiza imigati nshira ku ruhande. Energy rasa. Urashaka kunzanira ikipe itagira abafana. Abiki kizere cyavuye. Ikipe itagira abafana yo mu Misiri. Ifite abafana nk'aba ya kipe yasenyutse bita nuza. Oya. Ya kipe bita gatarako. Abiki kizere cyavuye. Gituruka mu bushobozi dufite. Dufite ubushobozi bwo gutsinda ikipe yariyo yose. Ariko ni piramide. Ni piramide ni ikipe nk'izindi. Amaguru n'amaguru abiri kuri abiri. Abiri kuri abiri. Uri tayari? Turi tayari tatu. Bitatu zajya. Tatu. Sumbaze ngo bazadutsinda. Akaririmbe ngo gatatu kararira. Ngonore noye nagare onyituye. Aperi yaranyimuye nagare onyituye. Mukunzi wa EPR uri hano kuri stade imyitozo urayibona gute? Urakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Kiza Gaga, nkaba ndi umukunzi w'ikipe ya APR FC. Ngira ngo nk'uko ubibona, twaje twiteguye kureba imyitozo, kandi imyitozo urabona ko irimo kugenda neza. Abafana ngira ngo urababona ko baje ku bwinshi. Mu by'ukuri icyo twabatangariza ni uko ikipe ya Pyramide kuwa gatandatu tugomba kwitsindira hano. Mwaje muri benshi, ubushize yabatsinze ibitego bitandatu kuri kimwe bakuramo, icyizere uragikuranye? Icyizere ngomba kukigira kuko Pyramide ubushize ngira ngo urabizi nubwo yadutsinze bitandatu, yabidutsindiye iwabo, ariko hano ntabwo yigeze dutsinda. Kandi ikindi cya kabiri, ekipe ngira ngo murabibona, murabizi ko ekipe ya APR FC yongeyemo imbaraga pari raporo n'abakinnyi yari ifite umwaka ushize. Uyirebye noneho, urebye azamu mwarayisezereye mwitsizana ibitego bibiri ku busa. Uwo mukino ubaha icyizere Pyramide, ekipe ikomeye mu Misiri, kuki wumva ufite icyizere kingana gute? Impamvu mfite icyo cyizere, nakubwiye ko harimo elema ubuyobozi bwongeyemo, kandi ni abakinnyi bafite inararibonye, ni abakinnyi bamenyereye amarushanwa. Mu by'ukuri wenda urugero, reka ng'urugero nko kuri azamu waruvuze. Azamu ndi muri bamwe babashije kujya muri Tanzania idutsindira igitego, ariko njye naje mbwira abakunzi b'ikipe ya APR FC ati nimuhumure, nabonye imikinire ya azamu, ati azamu hano i Kigali tuzayikuramo, kandi koko byaranabaye. Ufite icyizere ko hano Pyramide match irarangirira hano cyangwa no mu Misiri mushobora kuzayangizaho? Ko ni imikino ibiri, ni imikino ifite ikivuze, urabona match ari kuirangiriza hano cyangwa no mu Misiri? Mbere na mbere twebwe akazi tugomba kubanza kugakorera iwacu, hanyuma kwa Pyramide ibindi bikazaba bikurikiraho, ariko hano iwacu niho tugomba kubanza kurangiriza match. Urumva rero nkabinga, wifuza nkabinga? Akenshi sinjya nkunda kwinjira mu byo abakinnyi ibitego bari butsinde, ariko ku bwanjye tugomba gutsinda ibitego biri hagati ya bibiri na bitatu. APR igitwara yari yambaye iki? Yari yambaye ikote ry'umwe, yari yambaye karuvati, maze gategese gitoze kandi mboromore uramuramutse neza. Abakunzi ba APR barimo baragura jezi nyinshi. Ukunzi ba APR akajezi urakaguze? Ndakaguze cyane. Ukaguza angahe? 17. Kubera iki uguza jezi imbere ya Pyramide? Urumva icyizere ari iki? Icyizere ni uko ikipe yacu isigaye izi umupira cyane, ukurikije ukuntu yasezereye azamu. Ufite icyizere ko yasezerera Pyramide? Uyirebye se icyo cyizere ugiturutsa hehe, ugikura hehe?
akizere nyituruza kuba kinga b'abanyamahanga yaguze dushingiye kuri Amadusi na Dauda. Na Dauda. Yeah. Usanzwe ukora iki? Yewe. Urumusoro rikorera. Jezu urumva ko kwa gatatu ritayari kwiteramo. Yes, yes. Okay. Undi mukunzi ikipe ya Pere babita bande? Nitwa Siriak. Siriak. Nawe 17 urayikuye? Cyane. Ntabwo ufite kwa Pere. Oya ntabwo ntabwo ndeye. Ufite kizere gihagije cyane. Urageko. Bityo nuko APR maze iminsi yitwara, twarabonye n'ikintu na zamu, twarabonye muri Sekafa, ufite kizere gihagije. Ubushize yari bitandatu. Uyu munsi aho bavuza aba bakinyi ariko na piramide ifite abakinyi beza kandi bakomeye wenda barusha abapiri kuki ufite icyo kizere? Ah mfite kizere bitewe nuko twarahinduye twarahinduye staff technique abatoza barahindutse twazanye amaraso mashya turabona ko batandukanye n'abakinyi kwa dufite mu mwaka ushize. Abakunzi ba peri mu myaka nk'ibiri itatu ishize twaravuga ati bagiye barahe aba bakinyi bashya bongewemo nibo baba bongeye kubagarura kuri stade? Ya turebye n'umukino barimo baratwereka mu kibuga ni ngombwa ko tugaruka ntabwo ari nka tipira ndaguteye twabonaga kera oya ubara kintu umupira mwiza guhana hana ufite intego mbega kuri uyu wa gatandatu azaba ari muri stade Amahoro nk'iyi ngiyi ari abakunzi ba peri twavuga bati turashaka guca imvugo ivuga ko abareye aribo benshi muraza kuzuza ino stade cyane turayuzuza urahari soni turahari cyane none waza kugura jezi udahari turahari turababaye jezi wayiguze wari warabipanze ko uzayigura kujya mu kwa gatandatu numvaga bindimo ariko ngeza mu myitozo bibangwa ngo kwita kunyigura urakoze cyane kandi urakoze nabi na bakunzi ba IPR cyane bemo baragura ama jezi ahangaha kuri kuri stade Amahoro akaba rero barimo baragenda mu byukuri bagura jezi mu papa jezi urayibitseho yingine yakari jezi yako cyane ikizero gikuye cyo kumva ko wagura jezi ukazi yambaye kuri match ya piramide ikizero nakivanyeje ubundi tukina na azamu nibwo nabonye abahungu banjye bazi gukina neza cyane azamu ariko raga ari piramide kuki wumva ko azamu yaguye ikizero cyo gusuzugura no guhangara piramide oya buri mukino ni nkundi mu kibuga harasa buriya no kuvuga ngo buriya ko azamu ikina niko na piramide ikina wejo ahubwo ejo bundi irane ikomye bikeye kandi nabwo nuko umutoza yagize ubwoba n'abakinnyi bakiyumva kuko batsinze bakajya kudafana we dukomeje kudafana ariko twikubita bitatu yitegura iriya ko izabona bitatu icya mbere ubunyeguza umupira ndagura navuze ariko puru kwikanga piramide umwaka nurarangira bitago bitaratu kuri kimwe ntabwo bikiri mu mitwe yanyu oya ibyo byihorere byarahindutse ari abakinnyi barahindutse ibintu byinshi byarahindutse umutoza yarahindutse n'abafana n'imifanire twarahindutse ndetse stade zarahindutse ariko nicyo cyatumye abafana ba peri mwongera kugira icyizere kigaragara hari abo twaganiraga bambwira ngo barashaka guca imvugo yuko Rayon Sports ariyo yakuzuza ino stade turaza kubona abafana ba peri buzuza ino stade weho tegereza musibone ejo ku wa gatandatu uzayibona hari ejo hari mwira ngo ni ejo niho uzambura mpagaze iriya hejuru muri byoro nzayuzuza neza cyane 45 uzuzuramo abakinnyi bafitiye cye kize abakinnyi nda bafite icyizere cya 90 kujya ko bazatsinda Jezu urayibitseho kutaguriye n'abo mu muryango se uguze uguze zingahe iyi ni umuryango niyo madambu cyangwa cyane rwose ingahe twitage bitatu kubusa iwayo tuzashaka kubyo tuzanganyiriza iyo tuza iyo game zabarangire hano tuzayirangiriza hano abakunzi ba peri ni benshi benshi kutaragura jezi so ndayifite nuko ntayizi naje mvuye mu kazi nyura hano nza kureba imyitozo ariko jezi nyifite mbona gute timu imyitozo ya nyuma aperi meje neza iraryana iruzi ahantu hose hari ikibazo bajije mugenzi wanjye ngo aperi ngo yatsinzwe bitandatu mu mwaka ngo nurashira ya peri yarahindutse uzi ko aperi ngiyi usibye ruboneka na kerema na yunusi na korode abandi bakinnyi bose hafi bose ni bashyashya urumva niho mukuri icyizere cyabo bakinnyi biyongeyemo ko bashobora kuba bagiye icyizere cya mbere APR ifite umutoza mwiza noneho buriya Foroje yarafite defo nyinshi yarafite defo yo kudefana kandi nta natake twari dufite nziza ariko ubu dufite umwataka ukina mu ikipe y'igihugu abanzamo nka Mamadusi dufite nimero icumi nona nimero icumi nayo twagiraga ubushize ubundi ariko ubu dufite nimero icumi mwiza nawe urabibona Lamine Ba defasi ni nziza dufite mediani nziza Dauda ameze neza APR imeze neza iratanga icyizere cyane kuri uyu wa gatandatu turabona stade yapfutse amabara y'umukara n'umweru ubu tuvugana stade ahantu usibye VIP na VIP zamaze kuzura ariko nahantu hasanzwe haba bibiri bimaze kugera kuri 60% ejo hashize urumva bizajya kugera ku wa gatandatu byabaye 100% Sold out stade abakunzi ba APR bari mu bice bitandukanye by'igihugu ubutumwa wabaha ni ubuhe kugira ngo kuri wa gatandatu azaba ari reka nkubwize ukuri
umukunzi wa Apr wese ava akagira ahari yishima neza kuko Apr y'ubu ngubu na Apr itanga icyizere dufite icyizere ko dushobora gukomeza piramide tukayikuramo igihe bitakunda kumukuramo zamu yako piramide abafara Apr bazasigara bameze uko byagenda kose ikipe dufite iraduye icyizere ko tutakuramo piramide uyu mwaka umwaka utabiza tuzagera ku kitega kiri igikombe cya gatandatu yo noneho nk'ibisanzwe none tuzagitwara tudatsinzwe umukino n'umwe none nta kipe duhanganye nayo irayo mu migati byararangiye match yacu ya faza tuzayitsinda ibitego bitanu ntibishoboka ntibishoboka ntibagenda banywa igikombe cyakora bashobora gutwara ni igikombe nyine cy'itasi bashobora gushyiramo umukaru ntabwo nkabatumira kwa gatandatu niba naza ntabwo bazabona umwanya muri sitade reka dakiza ntibishoboka bafite ubwoba bakonnye azamu biranga piramide barabizi bizaba nabo abariho benshi twatanye bajya bavuga ati ya Apr tubona natwe zajya dukubita nk'icumi